ijambo rivuga ngo Imana iragutunguye nawe utunguye abantu. Aya magambo tuyumve. Haleluya. Icya mbere, Imana iragutunguye. Icya kabiri, nawe utunguye abanzi ba. Ibyo nuko ari bibiri. Nabanje kubabwira kugira ngo iri jambo tuze kuryakira turyumve. Tubashe kuryumva neza. Imana iragutunguye. Icyakabiri nawe utunguye iki? Abanzi ba. Impamvu Imana igutunguye ya mbere ntabwo wari uzi ko Imana yabikora. Ubu hari ikibazo ufite uzi ko Imana itagikora, ariko ije gutungura kugira ngo ikwereke yuko yagikora kandi ikagishobora. Icya kabiri, abanzi bazi bafite amakuru neza yuko Imana itagira icyo yakukorera, bafite amakuru neza yuko Imana itahindura ubuzima bwawe. Ariko Imana twizeye nta hantu itakura umuntu, nta naho itageza umuntu. Ugiye gutungura abanzi bawe. Bakongere cyane, haleluya. Kongere cyane, haleluya. Aya magambo tuyumve, singira ngo ugire morale. Ah, hari ibintu biranga Imana. Hari ibintu biranga Imana, ni ibintu bitatu. Icya mbere, ni Imana itabeshya. Haleluya. Ibintu bitatu biranga Imana. Icya mbere, ni Imana itabeshya. Icya kabiri, ni Imana itivuguruza. Icya gatatu, ni Imana itumva amabwire. Uko niko Imana iteye. Abantu barabesha, baratubesha. Icya kabiri, haleluya, abantu barivuguruza. Akabati nzaguha inka, nzakora iki? Mwagira na kabifu gato gusa. Barakubwira ati urabizi, urabizi, nacyacyo nakwemereye. Nibikunda, niko karakita zabo. Icya gatatu, abantu barobanura ku butoni. Barobanura ku butoni. Areba igihagararo, akareba uburebure, akareba uburanga, akareba amashuri, akareba aho uvuka, ariko Imana yacu ntabwo irobanura ku butoni. Yemwe twavuze cyane, haleluya. Rero tugiye kuva ku magambo abiri. Icya mbere, Imana iragutunguye. Icya kabiri, utunguye abanzi bawe. Pawulo yaravuze ngo nubwo dusangira nabo, nubwo twambara nk'ibimeze nkabo, nubwo twigana, nubwo duhurira mu birori bitandukanye, ngo ariko twebwe, haleluya, kubaho kwacu guturuka ku Uwiteka, ngo amasengesho yacu atungishije abera. Mana ihimbazwe cyane. Dusomye ijambo ritubwiye ku muntu wavutse ari impumyi. Yavutse ari impumyi, yisanga ari impumyi. Nta ruhare yabugizemo, nigeze abisaba. Ngo abigishwa barangije babaza Kristo, baramubaza ngo ese uyu n'ibyaha cyangwa n'iby'ababyeyi? Twasomye muri Yohana ibice 9. Imana ihimbazwe cyane. Imana ihimbazwe cyane. Mwene data ngutangarize ngo uyu munsi wa none, nuze gukangwa n'ubuzima urimo, nuze gukangwa n'intara uturukamo, nuze gukangwa n'aho urara, nuze gukangwa n'ibikugose, hari Imana ivuze ngo iragutunguye. Icya kabiri, itunguye abanzi ba. Mu bumana bwayo ni Imana ifite imbaraga. Twakongeye cyane, haleluya. Iki gitondo, iki cyumweru, uku kwezi, Uwiteka aragutunguye. Atunguye abatuye, atunguye ubuzima bwawe. Hari igihe umuntu yicuza akavuga ngo mbiyonza kugira ubwenge, mbiyonza kwiga, mbiyonza kumera gutya, mbiyonza ugasanga uri muri icyuza. No, nta hantu Imana itagukura, nta naho itakugeza. Kandi mu biranga Imana, umva akantu karanga Imana, buriya dushobora guhomba, dushobora gutakaza amahirwe bitewe n'ubumenyi bwacu buke n'ubujiji cyangwa se kutubaha Imana, birashoboka. Ariko iyo twamenye Kristo, Imana itanga amahirwe ya kabiri. Birashoboka ko hari ibyo wagiye uriganwa cyangwa se nawe ugahomba bitewe no kutabimenya neza, ariko igitondo cy'uyu munsi wa none Imana igutungura, iguhuza n'amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu Kristo.